ubwo Nick yaramurebye araje ati towa calm down nzira kuri se ndi kukubwira basi ntabwo nzigera mbimubwira yego ndabizi Olivier ni inshuti yanjye ariko basi binkorera bwa rimwe towa ntabwo nzigera mbimubwira sibyo ntabwo nzabivuga nzakomeza nkubikira ibanga hari ikibazo ngaho nyagira basi umukobwa mwiza ubwo Nick yatangiye kugenda yigira umugore w'abandi umugore ati no Nick ngo Olivier amubwira ati naza ndakwinginze basi nta rindi rari mba mfite sibyo nuko ngukunda basi za miliyoni 5 ndazongeraho izindi 5 b'ibicumi wanyemerera tukaza kurara tuganira ijoro ryose basi nkagwa miliyoni 10 ndakwinginze nyemerera ubwo naza yarisekeje araje ati Olivier izina ry'Imana rwose ubanza utuzuye mu mutwe wawe ese ubundi nibikiba biri kugukurura naye mabuno yanjye ngaho ndeba neza uri kundeba nyitegereze ubwo umukobwa yarahindukiye gahoro gahoro ariko umubwira ati wandebye ndeba hose ntabwo izo miliyoni 10 zawe arizo nsonzeye turumvikana ntabwo izo miliyoni 10 zawe wazinshukisha ngo nice ubushuti mfitanye na towa ntabwo bibaho sinzi impamvu rwose ukomeza kugenda ucumurira ubusa ntabwo nabyemera ntabwo bibaho reka nongere mbaye ikaze mwebwe tubana umunsi ku wundi ambibutsa no gukora subscribe niba utarayikora ndetse natugiye kubana ari ubwa mbere ngo haye ikaze ngende ya Saf Obi like share na comment byanyu ni ingenzi ikaze rero duherukana ubwo naza yari kwibaza icyo arakora byamuyobeye umutima yamubanye myinshi rwose afite n'ubwoba ubwo muri ako kanya rwose bidatinze towa yahise azamusanga ahandi mu gikoni ubwo towa yari ari mu tuntu twinshi rwose yatangiye gutunganya ibikoresho bari buze gukoresha gusa nazaho umutima utari hamwe rwose bitewe n'amagambo Nick yari amaze kumubwira ubona ko ari gutekereza ibintu byinshi ubwo towa yakomeje koza utuntu bagiye gukoresha naza ari gutekereza ibintu byinshi ubona ko atari aho ubwo towa yakomeje kugenda amubwira amagambo ariko atari kumusubiza towa mu kwitegereza nazabona ntago rwose ari hafi aho ngaho Graje asa nk'umutera amazi mu maso avuga ati we naza byagenze gute ko muri gutekereza cyane ubwo naza yese yijijisha araje ati ahubwo si wereba tutaza gushiriza ahubwo ubwo yese yirukanka ajya kureba ariko towa mu kumwitegereza abona rwose ibintu ari kuvuga ntago abihagazeho ahubwo arisa nkaho ari kwikura mu gisebo naza rwose umutima utari hamwe ari gutekereza ibintu byinshi ubwo barakwereka byararangiye naza arataha nuko ari mu nzira agenda rwose ari kubona ko ibitekerezo bitari hamwe ubonaga ko rwose ibintu Nick yamubwiye bisa nkaho byamuteye ubwoba ari kwibaza icyo arakora ubwo mu kugenda rwose ataragera kure yahise asanga Olivier amutegereje ubwo ko Olivier ari umugabo w'inshuti ye ubwo yamutangiriye mu nzira rwose ahita amucira isi amubwira ati mbabarira tuvugane ubwo nazo yagiye guparika imodoka hirya araje ko kahita asohoka mu modoka ubwo yaje ari kugenda asanganira Olivier wari umutegereje yamutangiriye umukobwa rwose ubona ko ibitekerezo bitari hamwe ubwo yagiye gahoro gahoro yegera umuhungu nuko Olivier ati umeze neza naza nuko naza rwose ati ariko siri gukora cyangwa Olivier uri gukora cyangwa ubwo Olivier aritonze aranje amubwira ati naza nagerageza gahunda yo kubyibuza umutima wanjye uratuza umeze neza ubwo naza yese amutura umujinya ubwo ati umutima uraza gutuza se kandi wabuze iki none uje kunturizaho se ubwo Olivier yaramurebye araje ati naza ese wanyemerera basi tukajya gusangira ibya nimugoroba ubwo naza yaramurebye araje ati ariko ufite ikihe kibazo Olivier ufite ikihe kibazo uri gutekereza neza ubwo Olivier rwose yasaga nkaho yikundiye umukobwa ese mubwira ati nushaka umubwire nabi gute naza ariko njye nyine attention yawe ese wanyemerera tukajya gusangira ibya nimugoroba ubwo naza yahise amubwira ati njyewe nawe tujye gusangira ibya nimugoroba Olivier ufite umugore
genda iwawe, genda mu rugo rwawe ujye gusangira n'umugore wawe. Cyumvikana? Sundi ibyo n'ibiki uri kuvuga n'ibiki byaguteye? Ufite ikihe kibazo? Ubwo Olivier ahubwo yakomeje kugenda forcing umukobwa amubwira ati naza cyakubwira ko ayo magambo ari gukomeza umbwira nyine umakanira hari byo bintu biri kurushaho kunkurura. Naza ndagukunda, ntabwo ari ikosa ryanjye kandi nta rugara amakosa yawe, ahubwo nyemerera basi wumva igitekerezo cyanjye, sibyo? Wanyemerera tukajya gusangira? Ubwo umukobwa yaramurebye arahita ariko noneho nizere ko ndi kurota. Olivier, ntabwo nzi niba ibintu noneho ndi kuva mu matwi yanjye ari ukuri. Ese nta mugore ufite? Uzi ko uri kwitwara nk'aho uri agasiribateri nyine utari umuntu ufite umugore? Nta soni. Ibintu uri gukomeza kumbwira rwose nawe urabizi ko bitashoboka. Cyumvikana ntabwo byashoboka. Uri umugabo ufite umugore, sinzi impamvu wakomeza kumbwira ngo tujye gusangira kandi ufite umugore. Ubwo Olivier yahise yisetsa ati naza come on, rekera rwose gukomeza kwakitinga gutyo, siko wagira ngo nta bwenge ufite. Ndabisura umukobwa ufite ubwenge, ariko banza unyumve, sibyo? Basi nimba nyine uri kugira ngo hari ikibazo kibirimo, nyemerera basi tumarane ijoro ryose, ndaguha 5,000,000. Hari ikibazo? Ubwo umukobwa mutima waramusimbutse araje ati what? Ubwo tugarutse mu rugo kwa Olivier, Towe yarahagaze rwose yabuze amahoro ari kubona amasaha akuze, ariko umugabo we atari yataha. Ubwo yakomeje kwibaza ibintu byinshi avuga ati mana yanjye, ese ngubu Olivier aracyariye kuko aya masaha? Ubwo disi yari yabuze amahoro, kwicara byanze, ari gufata telefone agahamagara kumva ntayiriho. Rwose ibitekerezo byamubanye byinshi, ubona ko yabuze amahoro. Ubwo muri ako kanya Nick nawe yahise aza amusanga muri salo, nawe aza ari kwitegereza ku masaha. Ubwo Towe yari yakomeje kugenda ahamagara ariko yumva telefone y'umugabo we itariho, ubona ko rwose yabuze amahoro. Ubwo Nick yaramwegereye araje ati hey Towe, ndakwingize basi inyuma, sibyo? Wikomeza gupanika mukobwa mwiza, ndabizi ameze neza, ahantu arameze neza, sibyo? Towe ati no Nick, ntabwo nabyizera, ntabwo wambwira ngo ameze neza ngo mbyumve, ntabwo ibingibi rwose byari bisanzwe bibaho. Ese gute wambwira ngo yatinyutse kuzimya telefone abishaka? Gute nakizera se ko ari amahoro? Ubu ngubu ntabwo ameze neza, kuko ntabwo ajya kuri telefone niyo yaba ari mu kazi. Bimeze gute? Ntabwo ibingibi bisanzwe bimubaho. Ahubwo ndi kwibaza ndakora iki? Ubwo Nick yaramwegereye araje ati hey relax, tuza ni ukuri Towe, sibyo? Humeka. Ubwo Towe kuko yaratuje araje ati okay, nta kibazo. Ubwo Nick yahise amwegera avuga ati wow, uri umukobwa mwiza, komeza gutuza rwose, sibyo? Tuza, ndabizi ameze neza, nta kintu na kimwe cyamubayeho, sibyo? Humura, ameze neza. Ubwo Nick yahise atangira guprofitira mu kavuyo, araje atangira kugenda ahobera umukobwa amubwira ati tuza mukobwa mwiza, ihangane ni ukuri, sibyo? Komeza uhumeke utuze rwose, Olivier ndabizi ameze neza. Ubwo yamwiyagamije mu gituza akomeza kugenda amubwira amagambo y'ihumure. Umukobwa nawe disi yumva atangiye kugenda atuzamo. Ubwo yarakebutse gutya disi yitegereza umusore mu maso, Nick nawe aramwitegereza cyane. Ubwo bose batangiye kugenda batwarwa bitewe n'ukuntu baba bari kurebana. Umukobwa yitegereza umusore ukuntu ari kumuha akayamwitaho. Ubwo Nick nawe yaramwitegereje araje atangira gutwarwa rwose, atangiye kumwegera asa nkaho ashaka kumusoma. Umukobwa araje atayigizayo umutwe avuga ati Nick wibikora, oya. Ubwo Nick yaramurebye araje ati Towe, ndagusabye basi, ndakwifuza, sibyo? Ubwo Towe yahise avuga ati what? Nick ati I want you. Buri gihe rwose iyo mutegereje ngafungura amaso yanjye nkakureba,
mpita ntangira kwibonamo undi muntu, numva ko ndi uwundi muntu rwose kandi ukomeye kuri iyi si. Towa, byanshimisha mbaye nkufite mu kiganza, nzi ko nyine nakwiyeguriye, umutima wawe ari njyewe ufite, ntabwo nazigera nkubabaza. Towa, I love you. Ubwo Towa byaramucanze, araje ati no Nick, reka mubaze, wigeze unywa ku nzoga? Wanyweye inzoga? Nick ati no Towa, ntabwo nigeze nywa inzoga, ndi muzima. Ibintu byose ndi kuvuga ndi seriye kandi ndakomeje. Ubwo Towa yakomeje kumureba, araje ati ntabwo ndi kubyumva, ibi bintu byose uri kubikora uri muzima cyangwa wanyweye inzoga? Mbwiza ukuri, wanyweye inzoga? Nick ati no, ntabwo nanyweye inzoga, ndi muzima Towa. Ubwo Towa yaramurebye, araje ati Nick, uri umusazi, wasaze. Urabizi neza ko ndi umugore w'inshuti yawe magara. Nta soni, ntabwo ibi ngibi wabikora Nick, nta soni ufite? Ubwo Nick yaramurebye, araje ati Towa, calm down, nzira ukuri se ndi kukubwira. Basi ntabwo nzigera mbimubwira. Yego ndabizi Olivier ni inshuti yanjye, ariko basi binkorere bwa rimwe Towa, ntabwo nzigera mbimubwira, sibyo? Ntabwo nzabivuga, nzakomeza nkubikira ibanga. Hari ikibazo? Ngaho nyegera basi umukobwa mwiza. Ubwo Nick yatangiye kugenda yigira umugore w'abandi. Umugore ati no Nick, rekera aho ngaho rwose, nta soni. Ese uri gutekereza ibiki? Uri kumva Olivier aramutse aje akadusanga muri ibi ngibi yavuga iki? Ntabwo nzi ikintu uri gushaka kugaragaza wa mugabo, kandi njye ntabwo ibi ngibi rwose ndi bigene biceceka kuko ndaza kubibwira Olivier. Uranyumva neza? Ntabwo rwose ibi ngibi ndabyihanganira. Ubwo Nick yahise asa nk'umuntu utunguwe, araje ati Olivier, ndabizi ntabwo abyitayeho, afite ibindi bintu ahugiyemo rwose, wowe ntabwo akwitayeho, uranyumva? Ubwo twese avuga tuvuze, ariko wasaze rwose Nick, wasaze ahari ntabwo ari gusa. Ubwo Nick yahise ahindukira areba umukobwa, araje ati Towa, ndi hano ku bwawe, ndagira ngo mbwire ko byibuze basi nonyenera nzaba mpari, uranyumva? Igihe cyose uzanyenerera nzaba mpari. Ubwo yakomeje kwitegereza umukobwa, aramureba kuva hasi kugera hejuru, araje ati nzaba mpari. Ubwo yahise amusigira n'akantu kameze nk'akabizu, arangije umusore ahita yigendera, agenda rwose ubona ko nta n'ikintu yitayeho, ubona ko n'ibintu rwose yari ari gukora n'ibyo yari ari gusaba Towa ari ibintu yari azi neza kandi yatekerejeho. Ariko uvuga ati hey Towa, nzaba mpari disi mukobwa mwiza. Towa yasigaye mu kantu kameze nk'urujijo, ubona ko adasobanukiwe ibintu byari biri kuba. Avuga ati what? Si ibi ni ibiki kandi? Ntabwo byumvikana. No, ntabwo byumvikana. Ubwo muri ako kanya yahise ahaguruka, ubona ko umutima wamusimbutse rwose, afite n'ubwoba. Ubwo yakomeje kwitegereza disi ku muryango, yumva ko harimo umuntu urasa nk'aho ari gukingura. Araje ko akahita abona ni Olivier utashye, aza ari kumubwira ati babe, koko nta soni, kubera iki wansize babe? Watinze, byakugendekeye gute? Ubwo Olivier nibwo yari agitaha rwose mu ma saa 7 z'ijoro, ariko avuga ati I'm sorry babe, nagize umunsi muremure, ntabwo byagendekeye neza nyine mu muhanda, harimo akavuyo, I'm sorry, gusa urabizi ndagukunda. Ubwo umukobwa yakomeje kumuhobera, avuga ati kubera iki? Nasi kubera iki wari wakubona telefone byibuze? Ubwo Olivier yahise atangira kugenda asoma umukobwa, avuga ati I'm sorry babe, gusa nyine byirengagize, ubu ngubu naje kandi meze neza, sibyo? Nanjye nagukumbuye. Ubwo disi umugore yahise yisekera, avuga ati nanjye nagukumbuye cyane babe.
gusa Imana ishimwe kugeze mu rugo sibyo. Ngo disi yakomeje kwisekera watazi ibyabaye. Umugabo ari kuvuga ati ngeze mu rugo nta kibazo kandi nawe umeze neza. Ubwo disi bahise bagenda. Umugore ari kumubwira ati nagukumbuye cyane. Umugabo ati nanjye nagukumbuye baby, gaho reka twigendere. Bakomeje kugenda bazamuka baganira. Umugore ari kumubwira buryo ki yamukumbuye. Umugabo nawe disi ari kumugenda amubwira ngo nawe yamukumbuye. Gusa ariko ntabwo bikwiye ko atashye mu masaha 7 z'ijoro. Ubwo naza nawe ahantu yari umutima wari wanze. Ibitekerezo byamubanye byinshi ubona ko atazi ibyo arimo. Ariko ibaza ibintu byinshi avuga ati Mana yanjye, ese ibyo koko ndabigirana? Ndabikizwa n'iki? Ntabwo byumvikana. Ese ibi ngibi ndazi kubicikira hehe koko? Ubwo yakomeje kwibaza ibintu byinshi ubona ko atazi icyo arakora. Ibitekerezo biri kumubana byinshi. Ubwo bwarakeye Olivier ndetse na Nick bari gufata agafunguro ka mu gitondo basa nkaho bari kuganira. Nick ari kumubwira ati Olivier, ese umeze neza? Akazi kagenze gute ejo? Kubera iki watinze gutaha? Byagenze gute? Wagiye kumureba? Ubwo Olivier yikanzemo avuga ati uvuze ndetse nagiye kureba. Uvuze nde nyine nagiye kureba? Nuko Nick ati ariko bikijijisha nawe urabizi wamvuze. Gusa ni ngombwa ngo muvuge mu izina. Nawe uramuzi. Ubwo Olivier yahise yisetsa avuga ati ariko nawe rwose ukimbera mushya. Wakomeje kugenda umutekerezaho cyane. Ubwo Nick yaramurebye araje ati Olivier, urabizi turaziranye bihagije nyine ntabwo nayoberwa ibintu urimo sibyo? Gusa ariko nyine mbwira byagenze gute? Ubwo Olivier yahise amubwira ati nyine Nick twarahuye, nyine twaranaganiriye. Nick ati si wumva se ahubwo byagenze gute se mwaganiriye ibiki? Mwageze kuki? Olivier ati nyine Nick uriya mukobwa ntabwo yoroshye kabisa, nabonye akiri muzima cyane, ntabwo agikururwa n'ibintu nyine bya hato na hato. Nick ati narakubwiraga nyine uriya mukobwa nanjye nabonye asa nk'afite ubwenge. Olivier ati atandukanye nyine n'abakobwa nyine b'iyi minsi, ntabwo wakizera ukuntu umukobwa namuhaye n'amafaranga ariko ntabyemere. Nick umukobwa yarananiye neza gusa ariko ntabwo byatuma ncika intege n'ubundi nzakomeza. Ubwo Nick yahise amubwira ati none se Olivier, uri kumva azabifata gute kandi azi ko nyine ufite umugore? Ikindi kandi nyine ari n'inshuti y'umugore wawe, uri kumva azabyakira gute cyangwa se azabifata gute muri we? Ubwo ntabwo yazabibwira Towa. Ubwo Olivier yabitekerejeho ubona ko nawe yahise abitekerezaho cyane. Ubwo muri ako kanya hari umuntu arimo kugenda akomanga ku rugi. Towa ahita amanuka yihuta avuga ati naje. Ubwo yamanutse yihuta rwose agana ku rugi, arangije ahita afungura. Ubwo mu gufungura ahita asanga ni Naza uje. Ariko avuga ati wow ibaze ko noneho uje kare, umeze neza? Naza ati umeze neza rwose nta kibazo, gusa ndi kumva naniwe ukuntu. Towa ati ihangane rwose ariko uraza kuruhuka. Umeze neza se? Naza ati ameze neza nta kibazo. Umeze neza se? Icara tube tuganiraho. None se uri wenyine hano mu rugo? Towa ati nyine ntabwo ndi njyenyine, ntabwo bari bajya mu kazi, nabo baraza kujya mu kazi bakererewe nyine, ntabwo bari bugende mu gitondo. Ubwo Naza yahise amubwira ati nyine Towa, nifuzaga ko byibuze uyu munsi tutaza kujya mu gikoni nyine tukaganira. Urabizi nyine tumaze igihe tutaganira, dufite byinshi byo kuba twaganira niba nta kibazo sibyo? Hari ibintu nyine nshaka kuba twaganira. Towa ati nta kibazo Naza, nta kibazo twaganira nta kibazo. Ubwo Naza yaramushimiye arangije ati nyine Towa, mbere na mbere nyine hari utuntu nshaka kukubaza. Towa ati nta kibazo rwose mbaza Naza, nta kibazo. Ubwo Naza yaritonze arangije ati Towa, ese ujya utekereza ko Olivier ashobora kuba guca inyuma? Ubwo Towa yahise aseka cyane rwose aramumeneka avuga ati
ntabwo bibaho rwose no. Ubwo nazo yaramusetse cyane rwose ubona ko adafite rutangira. Avuga ati I'm so sorry Naza. I'm sorry rwose kuba ndi kuguseka ariko nyine birasekeje. I'm sorry kuba mfite ikibazo cyawe ariko nyine birasekeje cyane. Nyine ntabwo njya mbitekereza. Nta nubwo bibaho. Ntabwo byumvi. Nta nubwo nabyumva. Olivier n'inyuma no. Oya rwose ntabwo njyana nabitekereza kuko ntabwo bishoboka. Nazo yaramurebye araje ati really ntabwo bibaho. Tawatiya ntabwo bibaho. Impamvu ya mbere rwose ishobora gutuma ntanabitekerezaho, Olivier yizera Imana kandi nanjye ndamwizera. Naza nta kintu gishobora gutuma rwose ntekereza ibyo bintu kubera yuko nizera cyane Olivier. Ikindi kandi nyine Olivier ni umugabo mwiza, umugabo nyine ushima Imana, umugabo ukunda Imana, wubaha Imana. Ntabwo numva ko yajya muri ibyo bintu by'amafuti nyine biranga byo guca inyuma umugore we. So nyine niyo mpamvu mvuga ntanamuhamiriza nyine ko atabikora, ko atanca inyuma. Ubwo nazo yarabirebye koko arangije atekereje n'ibintu rwose umugabo yari yamubwiye ari kumuha amafaranga kugira ngo bamarane ijoro ryose muri hoteli. Arangije ahita yumva abuze n'ahantu abihera abibwira umugore we. Avuga ati nyine Tawa ndabyumva nyine nshobora kuba ngiye kukubangamira cyangwa se ari ibintu bitumvikana gusa ariko nyine Tawa bimeze neza, urabizi uri inshuti yanjye, ndagukunda, uri best friend wanjye, nta kintu nyine nshobora kuguhisha kandi nta kintu gishobora kwangiza ubucuti bwanjye nawe. Nsezeranya basi ko nta kintu biri bwangize. Nsezeranya ningira icyo nkubwira nyine ko nta kintu biri bwangize ku bucuti bwacu, sibyo? Tawambwira nta kintu biri bwangize. Tawati no. Nazambwira nta kibazo. I promise you nta kintu biri buze kwangiza, sibyo? Mbwira nta kibazo rwose, ndabizi ko turi inshuti. Mbwira. Ubwo nazo yariruhukije arangije ati okay Tawa nyine sinzi ukuntu ndabivuga. Nyine okay nyine Tawa umugabo wawe nyine Olivier mu ijoro ryashize nyine yari ari kunsaba ko namwemera akama amafaranga menshi, amafaranga nyine agera kuri 5,000,000 ariko nyine nkaryamana nawe. Ubwo Tawa yahise yongera aramuseka, araseka cyane rwose ubona ko adafite rutangira. Noneho araseka cyane aramumeneka avuga ati ntabwo bibaho Naza, nta soni. Ubwo umukobwa yahise ahaguruka akubita ibisatsi hirya no hino avuga ati no. Ubwo yahise atangira gukoma mu mashyi avuga ati wow, ndavuze ngo mbare 1 2 3 n'utwawe twose watsohokeye mu nzu. Turumvikana? Uranyumvise neza? Mbare 1 2 3 watsohokeye mu nzu. Umukobwa w'igicucu kweri, nta soni. Uratinya kukambira amagambo ameze gutyo? Nta soni. Ntabwo ngiye nshobora rwose gukomeza kuba inshuti n'umuntu nkawe, umugambanyi, umuntu utishimira ko natera imbere. Nsohokera mu nzu rwose please, haguruka umvire mu nzu. Nazo ati no Tawa basi nyumva neza. Tawa ati no ntacyo nkumvamo. Nsohokera mu nzu, nta mbabazi ngusaba, nta n'ikintu ngusaba rwose. Twubahane rwose wa mugore. Nsohokera mu nzu, sohoka rwose genda. Uranyumva neza? Nta soni. Olivier ngo 5,000,000 ngo turya. We muko kuje nabi se we, sohoka. Gudisi nazo nta kindi yakoze ko yarahagurutse arangije atangira gusohoka. Arangije ati gusa Tawa ariko nyine urahubutse ntago ari kurya byakagenze. Tawa ati no sohoka, sinshaka kandi gukora nko gusunika. Turumvikana? Ntabwo ndagusunika. Sohoka genda, umuryango urafunguye, sohoka. Nazo ati mbabarira basi nyumve neza Tawa,
Towa ati naza sohoka mvira mu nzu. Ubwo naza yarasohotse Towa ahita akubitaho urugi rwose n'umujinya mwinshi. Arahita what the fuck? Nta soni. Ariko inshuti koko wizeye ntiyiguhemukira. Mugira icyizere uraje rwose ungiye mu rugo rwiza twifitiye amahoro tumeze neza. Uraje utangiye gushaka kuntandukanya n'umugabo wanjye aca inyuma. Araheza ngo aca inyuma kuri wowe. Kaguha miliyoni 5 ngo muryamane. Gusa ariko mvunushe iki? Nta soni. Ariko abantu nta n'isoni bagira. Suka abantu nta soni bagira. Ego ku mana yanjye. Ariko amakosa ni ayanjye. Ntago nakurenganya rwose. Amakosa ni ayanjye. Nayanjye ninjye wagize amakosa rwose ko kuzana muri iyi nzu. Ngakoza nkagupresent imbere y'umugabo wanjye. Nanjye munzanye inshuti rwose niza amashuti. Ko binizaniye umugambanye. Umunyeshyari. Mu nzu yanjye. Toka shitani sohoka genda rwose. Ntago byumvikana. Gusa ibi ni ibiki? Umugabo wanjye ngashaka kuryamana. Koko mama. Umuntu umeze nkawe. Ariko banzo ni soni. Ariko amakosa nanjye rwose natinyitse kuzana umuntu nkuri. Naza ntuzongere kungarukira mu nzu narimo. Ubwo umukobwa wari ufite umujinya yakomeje kwitotomba. Naza disi yanasohotse rwose yagiye. Gusa amagambo akomeza kumubana menshi rwose afite n'umujinya. Avuga ati ntago bibaho. Kuko umugabo wanjye yamubwira ngo baryamane. Ntago bibaho. Ninjye n'undi wakoze amakosa yo kwiteza injagatira nka ziriya. Ubwo Olivier we yari kuganira na Nick hejuru. Yahise amanuka yirukanka cyane. Ariko uvuga ati ntibikise kandi bibaye hasi. Ubwo yaje muri salo rwose n'umutima atarwiyambitse. Avuga ati bigenze gute baby? Bigenze gute? Urusaku ndi kumva n'urwicyanga mu rugo rwanjye. Byagenze gute? Wabuze iki? Ubwo umukobwa yahise acisha make. Arije ati baby, come on. Umeze neza nyine. Hari ikintu nyine nashakaga kuganira nawe. Hari ikintu nyine kitari kugenda neza. Umugabo ati hanyuma si ikintu kitari kugenda neza urasakuza. Urumva urusaku rubateje hano muri iyi nzu? Nta soni. Byagenze gute? Kubera iki utigeze uza ngo mbwire warangiza ukitotombera ngaha mu nzu n'urusaku rungana gutyo? Nta soni. Ubwo umukobwa wari uciye bugufi. Wabonaga ko asa nkaho yubaha umugabo we. Yahise avuga ati baby, nyine hari ikitari kugenda neza ariko ntago kigendanye nawe. Nyine ntago kikwerekeye ariko ni kubijyanye na Nick. Ubwo Olivier yikanzemo. Aranje ati Nick byagenze gute se kandi? Towa ati nyine baby, none se aracyari hano? Arahari? Ubwo Olivier yatangiye kugira amakenga. Avuga ati ndakeka gihari. Ubwo Towa yahise avuga ati byasa gushoboka se ko tuganira atari? Ubwo Olivier yahise atangira gucanganyikirwa. Ariko ibaza ibintu byinshi, ariko ibaza ikibazo Towa yaba yagiranye na Nick. Ariko se kandi yaba yamvuyemo. Aramye yatangiye kuvuga ati ntago ndi kubyo, ntago byumvikana ikibazo mwamufitanye ugasakuza, ntago ndi kubyumva. Ubwo Towa yahise amubwira ati baby, ese wareka njye nawe tukaza kubiganiraho mwibanga? Sibyo baby, tuza, sibyo biraza kugenda neza. Wanyuma tukaza kubiganiraho. Ndabizi nyine ibibazo bihari, ntago byatuma nyine njye nawe tugirana ibibazo, sibyo? Come on. Rubizi ndagukunda babe, sibyo? Ubwo disi yahise atangira gubira umugabo. Asa nkaho ari kumuturisha. Ubwo yahise ubona ko adashatse kumubwira uko bigenze we na Naza. Atari kumubwira nyine ikibazo agiranye n'inshuti ye Naza. Ahubwo ahita atangira kumubeshyabeshyamo ibya Nick. Ubwo Olivier we ntago yanyuzwe. Yari yayibonye ko hari akantu Towa amuhishe. Ubwo nta kindi kintu yakoze. Yahise agerageza buryo cyagira kuri Naza. Araje ati we Naza, hey, uratekereza ko rero uzi ubwenge? Nta soni. Watinyitse umubwira ibyacu? Yego, wabimubwiye? Ubwo Naza yahise avuga ati ubundi se ubwo uri gushaka kuvuga iki? Olivier, ushatse kumbwira iki? Ese ubundi kuki uri kugira ubwoba yuko yabimenya ubizi neza nyine ko ari amakosa uba wakoze? Uriya n'umugore wawe agomba kumenya buri kimwe, sibyo? Genda mwubaha. Ese wowe nakahe gaciro uri guhisha umugore wawe? Nta soni.
niba utinya ko abimenya kuki ubutinyuka ukabikora. Ubwo Olivier amubwira ati naza ndakwinginze basi nta rindi rari mba mfite sibyo, nuko ngukunda basi za miliyoni 5 ndazongeraho izindi 5 b'ibicumi, wanyemerera tukaza kurara tuganira ijoro ryose basi nkaguha miliyoni 10, ndakwinginze nyemerera. Ubwo naza yarisekeje araje ati Olivier, izina ry'Imana rwose ubanza utuzuye mu mutwe wawe, ese ubundi n'ibiki biba biri kugukurura n'aya mabuno yanjye ngaho ndeba neza, uri kundeba nyitegereze. Ubwo umukobwa yarahindukiye gahoro gahoro ariko umubwira ati wandebye, ndeba hose, ntabwo izo miliyoni 10 zawe arizo nsonzeye, turumvikana? Ntabwo izo miliyoni 10 zawe wazinshukisha ngo nice ubushuti mfitanye na Toa, ntabwo bibaho. Sinzi impamvu rwose ukomeza kugenda ucumurira ubusa, ntabwo nabyemera, ntabwo bibaho. Ushobora kuba hari nyine utari gutekereza neza, ukeneye kuruhuka, cyangwa se nyine uri kujya mu gambaniro ntandukanye n'inshuti yanjye, ntabwo byagushobokera rero sibyo. Ndakwinginze rero ibyo ngibyo bikwishyira mu mutwe bihanagure, ntabwo bishoboka. Ntabwo nshobora kuryamana nawe rwose Olivier, ntabwo nabishobora, ntabwo nabikora. Ubwo umukobwa yahise yigendera, umuhungu asigara aho ngaho rwose bamuhaye ikinyarwanda cyuzuye, ari gutekereza ibintu byinshi avuga ati wati shuwa saragiye. Ubwo umukobwa yari yigendeye, Olivier nawe asigara ari kwibaza ibintu byinshi ariko avuga ati ngomba guhindura ingamba, aka ni agasuzuguro gakabije rwose, nta soni. Ubwo Olivier yahise yigendera, nazo nawe ahita akomeza ajya mu kazi. Ese biraza kugenda gute? Nazo araza gushyira ubwenge kugiye kugira ngo yemere izo miliyoni 10 abashe kuba yaryamana n'umugabo w'inshuti ye ari we Olivier. Toa se kahise arakara kandi bagiye kumubwira imyitwarire y'umugabo we biraza kugenda gute. Ubu se Olivier wagiye gufata izihe ngamba kugira ngo ashobore kuba yaryamana na Nazo? Nike wese biracura iki ko yakomeje kugenda yiyumvamo umugore w'abandi. Ntucikwe n'igice gikurikira aho tuzarebera hamwe uko byagenze n'ingamba Olivier agiye gukoresha kugira ngo azaryamane na Nazo. Mwakoze cyane kubana nanjye, yari Asaf Obi. Kora like, share na comment niba wabikunze kugira ngo tujye dukomeza kubana umunsi ku wundi. Ndabakunda cyane, dusubire mu y'ubutaha.